yambi ni na na ubuse noneho ibyo mvuga biri ngo nibida happy birthday yakagui kiniga kiramfasha siyo mpamvu kuzana umugore vuba ari bibisa ndeba ukuntu mbivuga Nibiri kuri iyi mihanda mujye aba pasteur bakomeje gutungura benshi ariko reba ariko bibiri imaze gutagaciro ariko reba ukuntu akubita hari ariko none no kuvuga byari byamunaniye buretse gatoya urahaye twirukanye data mwizi imbaraga zawe arahamagaza ubwiza bwawe data bugaragara aha hantu marayika wawe awanda bugaragara ndiye ndi kukibuno cyeri bafashe Yesu Kristo ndagusabye kugira ngo ururike kuhanda nawe data musanga umugirire neza data mwizi na rya Yesu Kristo data hagaruka hagahamagarizwa nawe data nyiri ngabo muribuka uyajya mu mazi nono agatangira agira ati bana ngukibeza ramukirije ngukibeza siyamukirije yeah dasengera mabwo kuri imihanda hirya no hino abantu bacitse urondogoro nyuma y'ubuhanuzi bwe bamuri kinada urukiko ni rutamurekwa rukategeka yuko ajya gufungirwa amagiragira ndiye nzamuye ibiganza byanjye nk'umuhanuzi w'Imana nagiye kanyarira mu mazi kizabona Imana yavuganye nanjye kigiye kugura bamporiki ikibazo cyitwa ngo arakurikiranwe ngo arafunzwe wapi cyakoza gufusubikirwaho arasubikira yitwa Niyonzima Claude iyo yabivuze ku itariki ya 23 Mutarama 2023 mbere y'isomwa ry'urubanza rw'abamporiki Edward kuri ubu ngo ufungiye muri gereza y'amageragere nyuma yibi kandi yongeye agira ati nk'umuhanuzi w'Imana umucamanza nadategeka mukanya ko bampora iki arekuwe asubikiwe igihano nemeye nka pastor mutara nambaza ndahita niyambura umwambaro w'ubu pastor nge gucuruza akabari n'amacumbi y'indaye no fast abagambo bavugaga ngaho ngero yasubiremo ntabwo nabisubiramo kandi namaze kubitesha agaciro ewe fite amabuno mato yirinda gusura Ayitesha gaciro naye ahe kandi namaze kubitesha gaciro harayo nemera hari nayo natesha gaciro ururimi ni nyama yigenga faza faka ubwo sibi turabivuga iki ubwiyo mpamvu navuga ngo isi yose all nation people basi sorry kivya makende makati kiwelewele Hariya ngowe ngongwa iki? Nje ngusengera gakiza cy'umweru icyakabiri sengesho ndarihindura. Namenye ko Imana yacu yica gakiza, sinzasenga ikiza gusa, hari igihe kigera nkabwa ndi ndumva umwuka ndimo. Anyemeza gusenga yica. Mana muhuhure. Gahanga ku mutima. Nibikiri ngombwa ko wiruka imisozi ushaka abahanga bagufasha mu birori byawe. Muri Sawa Event Limited, wahabona imodoka nziza z'ibirori, ahantu heza ho gukorera ibirori, decoration, abafotografe babigize umwuga, wedding cakes, catering service, wine and liquor service na protocol, n'ibindi bikenerwa mu birori. Akarusho kandi wahasanga n'amacumbi. Dusure kuri wa3 akadomo Sawa Event akadomo com cyangwa se uduhamagare kuri 071 81 81 10 49. Sawa Event, we plan your party. Erega nibiri kuri iyi mihanda ni na na yamaze kugera I Kigali yatangiye ashaka irangamuntu y'u Rwanda bamwe bamwita bikora Imana na Jabo Abdul harimo nice atari ko buriya ndashaka kugira Yorode Queen umugore wanjye byakugora gukurwa data Anita Penda kibona ati iminsi ntazi Harmonize azamara Kigali yose aza tujagaraza tu nibyabaye yagize gutya ajya mu mujyi anyanyagiza amafaranga mu bari bari downtown koko haragenda harashya koko ariko se nanone
tugarutse inyuma. Niko se igisupu supu we urabona yorazamwemera. Nakura amabya mwisa. Nagenda kure harya namerwe vara mumbabarire. Amerwe mwisa. Ubwo ndumva kwa pardon. Umva, yes, murakoze cyane. Ndeba ukuntu mbivuga. Nibiri kuri iyi mihanda hagataho mbazaniye amakuru. Urashaka kwiga hanze kuri scholarship akarusho study abroad easily? Baragufasha process yose ugeze ku ishuri ku buntu we. Email na nimero biraho ngaho munsi handikirwa. Comment eregani na na ese merci. Ibi ni ibicyari n'isano yari arimo. Nyiriuni ibuse kuri ngano munsi y'igiti we kiwera cyari kuhangeza. Yari koroje kuri imihanda ndavuga Alyn Sano akarusho ngo vuba aradutama agakingirizo ngo kabo na be. Nta muramyi usambana. Oya, ntabwo waza aha ngaha. Yego, nkumuririmbire. Nurangiza ugiye no mu ngutiye pfiya. Ngo satani nazani parato akakubwira ngo koramo. Zamubwira uti zinkoramo umwami Yesu arakabura. Buriya hazajya haba iki? Hasi hejuru jugu jugu position hasi. Henuka ku ruhande gutambi tambi kizaguhagarara. Ubuno nari n'izindi ngotero kukishaza ugikono ugakutero muri kitchen. Ko yamara amajira ngo vuba aragadutamo kano gakingirizo nyuma ya ka deficit. Ese uwo muzajya mugura kahera ntaho bitandukanye no kuvanga amahurunguru y'imfizi y'inkone n'amakashi y'intuntu n'amashereka y'umugore wapfushije ibintu nk'ibyo byose. Nta cyongereza cy'amagambo bihangana na bigenzi ariko buriya kiba kiriho nuko nakizi. Ngo mubure kumwigiraho mukomeze mu tweeting nawe ngo akomeze abereke icyo bita gukora cyane nta gucika intege. Arakanywa amata g'ingurube arakanywa amazi yozemo. Nibiri kuri iyi mihanda yacu eregani na na muribuka se ko tuba twamanukanye na sawa event we plan your party. Amazina yanjye nitwa Hirwa Redemptus. Reka tubibutse gukora subscribe almost like share na comment ibyiza biracyaza. Naho ku munsi uwesho.